akamenyetso karanga abana. Burya abana bakunda kurangwa rimwe na rimwe no kwinyarira. Eh, akabikemura rwose ariyo mpamvu babambika amaranje n'amapampex. Ibyo byose bakamwambika kubera ko bazi ko ari bubikemure. Yaryama arabirangiriza aho ngaho. Mwana abana bari inyarira. Nta kibazo afite ashobora no kuva aho ngaho akajya kurara itari ku ruhimbi. Ari kwikinira no mu nzu y'Imana aho abantu bateranye. Akagenda uwajya ko nokabona aranyaye kandi agaseka. Kuko ntacyo bimubwiye. No kwinyarira abana barabikunda burya. Ariko hari igihe usanga afite umubyeyi agafata igita akavuga ati nkurikije imyaka yawe ntabwo akagombye kuba ikinyara mu buriri agacisha agakwita ati nukure n'ikindi gihe bene data nyamara ari uruhinja bazimesaga bari kuvuga ati umwana nukuri iyo waranyaye ariko hari imyaka umwana ageramo nyina cyangwa se agafata igiti agakubita bene data niba abana b'abantu turambirwa inkari z'abana twibyariye Imana yo mwijuru ninejejwe n'inkari z'abadacuka mu rusengero. Burakeye umugabo ngo yaguye mu busambanyi. Ngo nongeye naguye ngo aje kwatura. Nta gufata icyemezo ngo ucike kuri uwo munuko wo kwinera. Wi, ndetse ukagaraho umuvuga butumo kajya kwigisha abantu ukirigise ukicituma mu myenda, ukisamba n'ugikingana. Niba ababyeyi barambirwa inkari bakaramirwa kumesa imyenda y'abana babyaye imana nizahora ikumesera iteka nitarambiwe uyu munuko mu itorero no mu bashumba bakikinera bamwe bakinyarira akengo wagoye ngo waguye kuki udacika ku nkari ku bintu byo kwinyarira no kwinera ugahora uboza imyenda ugahora uboza amateru uryamaho kuraririmbamo ugahora hanuka mu busambanyi hejuru yawe Itorero usengeramo hakahora hanuka ubusambanyi. Itorero uyobora hakahora hanuka umwuka w'ibyaha by'urukoza soni gukuramo amadu bwicanyi no kugambanirana. Hagahora hanuka moko ubutu n'ubututsi n'ubutwa. Hagahora hanuka ubujuru uri igisambo. Uri umudiyako niwiba amaturo. Uri umuntu w'umukristo ukijijwe ari uburana imanza z'amahugu ry'iby'abandi. Kwambara ubusa k'umwana ntibimutera isoni. Ndakurahiye. Nta kibazo umwana yagira kuko yambaye ubusa. Rekada kuko batarashikira ijambo busi cyari cyo ariyo mpamvu ushobora kubona rwanira no kwiyambika ikabutura kayicisha mu mutwe ushobora no kubona wamwambitse ukabona bikuye manejejwe no kwambara ubusa akagenda yiruka ari guseka kuko ni umwana nagiye mbona abana bato cyane cyane nk'abakobwa reka bariho ntanga rugero utwana tw'udukobwa duto bakatuzana nko mu materaniro nyina yakambitse agakanzu keza abagore bazi gushyeshyereka ibyo bita gushyeshyereka kubyinirira ati mama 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 shenge we yucu kikobwa we wambaye agakanzu keza wajya kubona ukabona umwana arazamuye akazamura kagakanzu tido harimo n'ikarisho tido harimo n'ikarisho papa yanguriye ikarisho ati reba harimo ikarisho iriho udusharo kubera iki ni umwana bene data mwabagabo mwe nawe wakwambara suveto migura ibihumbi ijana washima mu rusengero ati murebe nambaye suveto migura ibihumbi magana atanu wenda tubare iramutse ibayeho wayerekana washyikiriye kwambara ubusa icyari cyo hari ibintu tutagombye kwerekana kugaragaza isoni z'ubwambure bene data mwabagore hari ubwo wakwerekana gasutiye ati murebe ndashimira imana ko nambaye isutiye ihenze ibyo ni ibintu biteye isoni ntiwabigaragaza nubwo yabihenze nibanga riri imbere hari ibintu utakwerekana biteye isoni imyaka yawe icyiciro ugezemo kuba ukicyigishwa kwambara uri umubyeyi bakaba bakikwigisha kwambara uri umukobwa ngo yamajipo asatuye mu ngwero z'ibibuno bakikwigisha kwambara imyambarire uri umusore bakikwigisha kuzamura imyenda gutagaragaza amasuvetoma n'amabara yazo wambaye uri umukobwa ni ngombwa ngo tumenye ibyo wambariyeho imbere imyaka yawe ikigero cyawe ukajya mu bukwe wambaye isengeri yanitse amabere n'imishanana uri umupantekote uri umuhanuzi uzura umwuka wera ngo uri marene wambaye ubusa uri umugeni ukambara akantu gaciriye aha gusa boshye uri uw'isi ubundi cyarangaga umugeni biriya byose bambara binasesuye byagaragazaga ko ari umuntu nyine utwikire kuva ku mutwe ni gute twajya kureba isoni z'ubwambure bwawe amabere yawe n'indi uyashaka kuyareba bayamenye se bitanga iki mwene data imyaka yawe ugezemo
waba usengera kwa padiri nk'ibindeba waba uri umuprositante aho uri hose ni gute umusilamu akurusha kwambara umugore akitwikira mu musigiti utabona mu ntege ziwe masera kwa padiri akambara ntubone mu ntege ze ariko wowe uzura umwuka wera wowe wumvisha ubutumwa bwiza ni ukuri bw'ubwami bw'Imana ukumva ijwi ry'Uwiteka ukankukira ndariko kambara ubusa umuntu w'umukristo ukijijwe w'inyangamugayo no mu bukwe arifuzwa bakamushyira kuri stoke kuko baba bamufitiye icyizere ko atari buhemuke uyu mwana uteranye baramureba bakavuga atasa na se asa n'Imana bamubonamo Imana nubwo waba utagira n'ubudi yakora mu rusengero asiteri bakwita amazina uravuga amagambo ati bya bintu wavuze uburyo ziko ari umuhanuzi bakubonamo ishusho yo kwera bakubonamo so wo mu ijuru ari ku mwana wazingamye uzacunge muzitegereze muri abantu bakuru nta mugabo ndabona nta mwana ndabona muzacunge babana bateranye usanga bitwa ngo uwase usa na se si ndabona uruzingo rwitwa uwase usa na se ntago ndabibonaho Yesu ashimwe kubera iki uwo nguwo nyina abasa na nyina munyarwanda cyo umugani ngo umwana mubi wese asa na nyina asa na nyina bene data umuntu ashobora kuzingama mu mwuka nubona ijambo ry'Imana ritagufasha no gusoma bibiliya ubwawe bitakigufasha nta ndirimba ikigufasha bantu baririmba rekata bahanura ati ni abanyamitwe nta kintu kigufasha mu by'inzu y'Imana ibintu byose byarakubihiye uzamenye ko azingamye mu mwuka ikindi uyu mwana w'uruzingo wizingira kuri nya n'ukwihambira mu madini umushumba wanjye mba mu idini runaka kwa bishop mba muri ADEPR udashobora guhinduka wizingira kuri nyoko gusa ariko nta kindi kintu kiguhindura usa na nyoko nta gusa na so ubu gusa na nyoko abo ngabo Yesu yaravuze ngo musa na so satani kuko warazingamye ntugira iterambere ryo mu mwuka ako kari gaciyemo narindi kubana ngira umwana muto natekerezaga mukora imana yo yabyemeye birakunda yemwe namwe ndaya musambana n'umana iba yashatse ko wemera kusayisha yabishatse yagufatiraho mbariko nuko gusambana nkibikundi ariko imana itanga umudendezo ishuro nyinshi umuntu agakora ibyo ashaka kuko nanone iziko imbere hari y'urubanza ibi ngibi by'abasore bihindura abakobwa nabonye hani Kigali za Nyamirambo abasore bari kwambara utujipo hari agasore twaciyeho kambaye igitenge n'akaribaya nuko baragahamagara numva undi aragahamagaye ngo uraho Shantana ko ngo uraho Shantana ngo karame ayiga mana we yacumuje abagabo beshi sinabyinjiramo bene data nuko nibyo byose wikora yabishatse ntiwabyemera umwuka uhumeka mu mazuru yawe uguhaye ibishatse wakuvamo ibyo byose ibyaha ugotomera nk'amazi byabura ukajya muri bomboni ntinemere kupfa ukajya gufata umwuka uwuhaye ukawishyura ukamenya agaciro k'umwuka utagira ngo abarwayi bawuhaha niko bakoze ibyaha bose arongera arafata mu ijosi bwa kabiri arongera arambwira ngo mbwira uwaguhaye uburenganzira bwo kugabura imitobe nanjye ntimbabarira mwami asa n'urekuyemo gato arongera arafata none numva ngiye guhera umwuka ngiye gupfa neza kandi mu bigaragara yamfataga buhoro pe nta mbaraga namba nuko ariko nuko yafataga mu ijosi arambwira ngo mbwira uwaguhaye uburenganzira bwo kugabura imitobe nanjye ntimbabarira mwami arambwira arandekura arambwira ngo Eliya yarankoreye nubu turi kumwe mu ijuru namuhembye ubugingo buhoraho ariko arambwira ijambo rikomeye arambwira ngo hari ibikona nashimye ko hari ibikona bimufasha umurimo bimugemurira inyama n'imitsima arambaza ngo mbese mwana wanjye ibyo bikona byabonye ubugingo nanjye ntihoya irambwira ngo mu murimo wanjye nashimye ko injiramo ibikona ngo bize bifashe bayiri y'umurimo ariko nta bugingo biteze bene data shuti z'umusaraba hari abantu bari mu itorero hari abantu bari kuvuga Yesu hari abo bita abashumba b'abapasiteri ariko ari nk'ibisiga hari abakirisitu banitanga ndetse isengero zikubakwa bakitanga mu bikoresho by'amakorari bikaboneka ariko ari ibisiga Imana yemeye ko byinjira mu nsengero
bidateza ubugingo bije gufasha abaheri y'umurimo ngo umurimo kugende neza. Wewe uri kunyumva, Uwiteka gushyigikire Imana yera yo mu ijuru, nizemere ko ubigikona gifasha abaheri y'umurimo, ahubwo uzabe Eliya bagufasha umurimo. None ubu ubwitange bwose ni isengero gusa, ntago twakubakira batinda abana b'imfubyi batagiraho kuba kubera ko imbaraga zaramenaguritse. Ariko kera hari igihe bagicishagamo itorero rikishyira hamwe by'abana paruwasi akaba igiterane kigasiga cyubakiye umupfakazi, kigasiga yihamya abantu benshi bakamenya Kristo bakava mu byaha. Imbaraga zitaramenagurika. Sinjya kubabesha, nimwumva mvuga abapasiteri n'abashumba, tuba dufite ibihamya byinshi n'abaduhamagara barira bagiye babyarana n'izo ngirwa n'abapasiteri. Uretse ko si abapasiteri, ni ugusebya abapasiteri. Hari abapasiteri bazima b'inyangamugayo, hari abashumba bakijijwe, ariko hari n'amabandi abihishemo inkozi z'ibibi. Ugasanga nubwo ari umushumba ariko n'ibandi n'isarigoma kirasambana, icyo ngicyo wose umushumba n'isarigoma. Reka wese mujye murakarira rimwe, kubera ko na Yesu yabwiye abafarisayo ngo mwanzo kazi impirimwe. Yohana umubatiza nawe aravuga ngo mwabana bishiramwe, nuko yabonaga ari abana bishira. Burya umuntu w'umutambyi umukozi w'Imana utinyuka gusambanya abayoboye arenze n'ishira, urwo ni uruziramire. Nuwo ntago ari umukozi w'Imana, be kubeshyera Imana. Uw'Imana ntiyigeze imumenya, abo ni abakozi ba Satani. Ubwiza ukuri, hava umwe wiringiye isamba amazu meza n'ibindi, ahubwo hepfo havuze ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka. Umva, nawe waba ugenda nka mifobosheti, ugenda amaguru agenda ukuntu, nawe waba umeze uko uhengamye, wenda amaso areba iriya, ariko ufite ingingo ikurengera, wizera Uwiteka, ngo uwo muntu azamera nk'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu mugezi, naho amapfa yacanye ntago kizuma. Umusore washoreye muri Kristo amapfa yacanye, ibigeragezo byabaye byinshi, ntago yashukwa na shuga mami ngo yiyahuze umukecuru inkecuru. Ntago umukobwa wahuye n'amapfa kuko ubuzima bwanze, wenda ari imfubyi cyangwa imiryango yaramutaye byamutera kujya mu muraya. Iyo yashoreye imizi muri Kristo aremera akihangana agapfa kigabo. Umugore washoreye imizi muri Kristo ntajya mu bapfumu, arihangana. Bene data, ni byinshi n'umugabo washoreye imizi ntabwo akazi kaba ikibazo katuma ibibazo biteye mu rugo yata urugo, cyangwa se ngo abone abagore beza. Ifaranga ryaje yarashoreye muri Kristo, ikibazo cyose cyaza abakomeye Kristo. Nuko namuvugaho byinshi kuri iri jambo, ariko si ryo nasomye. Ntabwo wari wakumva umukobwa wasomanye w'umupantekote nk'ibyabagaho, ntiwari wareba mu ntege z'umukobwa w'umurokore. Niba ari ikintu cyakomeraga, abagabo benshi murabizi b'abarokore bakuze, gutereta umukobwa w'umurokore byari bikomeye. Ibi ngibi mugenda uhita ukora no kwibera, ibyo ntibyabagaho, byitwaga kirazira. Ntabwo wari wamuvogera, ntibyabagaho. Ariko iyi minsi ya none we, aho imbaraga zamenaguritse, ukora kwibera agaseka, kandi ari umuririmbyi tikinyibisirizwe. Yewe kandi toka wakubita urushyi ku mabuno wagira ngo nagahene bumva ko inyama zirimo. Ye baba we, ni ukuri nta no kukubwira ati mu izina rya Yesu reka da kinyibisirizwe. Ariko yewe si uburi mu biki bene data, imbaraga zaramenaguritse. Ntabwo ariho kumva umucuranzi wakoze ibizira, imbaraga zitaramenagurika. Kurari yarasohokaga ugasanga niba ari abasore bararwanira ingoma, bararwanira amapenda, abakobwa bose bafite ishyaka ry'inzu y'Imana, inzu y'Imana barayitegura. Ariko iyi minsi ya none we, yo n'isengero kuzikubura zisigaye zikuburwa n'abakecuru. Abakecuru rukukuri nibo bakubura isengero inkumi. Reka data, bize gutereka inzara barazisongora, bashize abaye ngizi kiyoni, habe mu mugi habe mu cyaro. Abandi babasigado aho kuzana Bibiliya mu rusengero, habamwe hari abo twabonanaga dukoroboyi na twatunwa n'utunabero basiga iminwi yagirana nk'izuru ry'ingurube. Ye baba we, imbaraga zitarameneka, ibyo ntibyabagaho. Ubwibone mu bakristo,
amari abakorari baririmbaga bateze ibitambaro bipfutse imitwe bazi ko bagiye gukorera imana bakandagiye ahera bari kurebwa n'imana ariko ubu ngubu ni mu busitari abadefiriza bashyiramo produit kubera imbaraga zaramenetse basigaye bavuga ati tugomba kujya ku myako tukagaragara neza hari n'ikintu nakuboneye udukobwa twiza twose utwinzobe cyo bita abana bahiye ibyuki hafa aho ngaho binabo nibujya kureba ugasanga nibo bari ku murongo w'imbere naho yaba atararepese apfa kuba aragakobwa keza uhengamye iminwa bareba mirari inyuma abo babashyira ku ntebe y'inyuma naho yagira ijwi ryiza gute ntibamushyira imbere cyakoze bamusangisha yo mikoro ariko ntibamushyira imbere kubera iki abenshi dusigaye tureba inyuma babagore buzuye ubwibone babagore baratimye bose imbere nuko ubu kiri kurira nta utari kurira niba abantu bari kwiga bakabona lisansi nta kazi umuntu wicaye w'umushomeri udafite ubuzima takunda tararira abahinzi bari kurira barahinga kera abantu barahingaga imyaka ikera itagombereye imiti none tugeze mu rwego ari ibirayi ni imiti imyanya byose n'ibigori n'insina ziri kurwara igihugu kirarira ibintu byose biri kurira imana yansuye imbwira yuko n'inka mu biraro ziri kurira kuko zitakirisha ubwatsi zabonaga nk'uko zarishaga kera ubu nta kitarira nyanumva abakobwa bari kurira ngo babuze abagabo abasore bari kwiyahura bashaka abakecuru wenda avuga ati musange mu kazi afite kubera ko nta bushobozi bwo kubaka ubu nta utababaye buri wese ari kurira mu rweruhande mbona n'abacuruzi b'abakire bahangayitse abakomeye amadeni amakredi ya banki buri wese ari kurira mu rweruhande ngo igihugu kirarira kibaye umuhonge kirahonze isi cyitse intege ibaye umuhonge ese ni gitumye isi cika intege nibyo tugiye kurebera hamwe ikabihonze ngo abanyaturo b'isi barashobewe birabacanze icya mbere imana irabisobanuye muri iri jambo iravuze ngo isi yahumanijwe isi ihumanijwe n'abaturage bayo igitumye igihugu kirira isi gacika intege isi ihumanijwe n'abaturage bayo bene data nitwe twizaniye akaga mu isi nta n'undi nitwe tuzanye ibyago n'amakuba ibi birwara muri kureba iki cyorezo kiri kuza ngo ni coronavirus kiri kuza kigahagarika indege mu birere si cyo cyonyine imana yambwiye ngo biracyaza yewe n'ubushita buraza n'ibishyute biraza za mugiga zigiye kuza biracyaza ibingibi muri guhana amacesi ku maboko ubushita buraje ku maboko ndebe uko musuhuzanya yemwe isi cyitse intege ibaye umuhonge imana yarambwiye ngo ubwo ngo iyo mwita indwara amazina ngo impamvu muri kwita indwara amazina muracyaziharaye ngo harazaza izindi agiye kuza ibyorezo inyuma ku buryo muzabura amazina umuntu akajya avuga ngo hadutse icyorezo kiri kwica gutya na gutya ariko nta zina gifite kubera iki niba twari tugeze ku rwego rwo kubona ku ma YouTube aya mashosho mediya natwe turi gukoreraho ukareba ukajya kubona ukabona umugabo bamusezeranije n'imbwa isi yahumanijwe n'abaturage bayo ukumva abagabo basezeranye ubutinganyi icyaha cyarimbuje sodomu na gomora kera mu itangiriro kikamanura ibishyindo by'umuriro bene data bikaba biri ahantu hose babishyigikiye ndetse babyemera ko ubutinganyi bubaho ni gute isi itaracika intege mwigaze mubona ihene zitingana murabona intama iri kwegera y'isekurume yegera iyindi ntama y'isekurume n'ibinyamaswa zikicyubahiriza iby'imana yaremye zikagendera muri kondisiyo y'imana abantu tukaba turushwa gukiranuka n'inyamaswa ni gute isi itaracika intege akaga kakaza mu isi umukobwa agasama inda akayikuramo umwana akajugunya muri wese umugore n'umugabo basama bakayikuramo bagatsindagira muri tuwarete ngo basamye batabishaka dogiteri akabashyigikira akabahereza imiti ngo ni amafaranga uduhumbi tungahe tugatuma ajya kwishyiraho amaraso y'abazirane isi cyitse intege harya ubwo butaka buri kumenwaho ayo maraso ayo mapuridansi ari kujanyagizwa ku butaka harya ubwo butaka burongera kwera gute buragaragaza umwero wabwo gute isi cyitse intege ibaye umuhonge
niba tugeze ku rwego ababishopu abashumba bari guta abagore bashatse bagasambanira mu mabiro kubaje babasanga ni gute sitaracika indege uretse akabo sabashumba namabandi wenda nukuri muzanyange nundi nkimwankundaga ariko ndababwiza ukwayo namabandi namasarigoma nta mushumba muzima umuntu uyoboye itorero uhangara gasambanya umugore wundi mugabo ni gute sitaracika intege ahubwo bakirukanga ku mafaranga ibaye umuhonge irahonze ukiga bikugoye amanota uri kuyasengera ejo imana ikaguha akazi keza byaba na ngombwa yareba kunasenga ikavuga ati nimukira no mu bucamanza azakiranura abanyantege nke azita ku mfubyi ntagazazirenganya azamenya abapfakazi azamenya indushyi ugatangira ukakira ruswa ni gute sitaracika intege byibuze urakabikora uri umupaga n'umuntu wamenye imana aho usengera hose nyibindeba kuko ku munsi w'urubanza ntago imana izakubaza idini wasengeragamo isi cyitse intege ibaye umuhonge abanyacyuro b'isi barashobewe birabacanze